dukomeje ijambo ry'Imana turiho turaganira mu bihe by'iminsi ya nyuma tunabyerekara nanone no kuvuga Bibiliya iravuga ngo ubwo umunsi urushaho kwegera turusheho guterana kwera turusheho kugira relation ubusabane na bene data abo tuzasangira iteka ryose hari abo mwamuriho murasangira inzoga ubu wenda mu kabari abandi mugasangira brochette ariko abo ukaba mutazasangira iteka ryose kereka niba uhitamo kuzasangira nabo Gehinomu rero ariko abo dusangira ukuri ko kwizera reka tubanze twumve amaso yacu yongera arebe yuko Yesu aza vuba ibitekerezo byacu umwuka bugingo n'umubiri byongere byakire yuko Yesu aza vuba bityo twegerane twongere dusabane twongere dusubire mu nzu y'Imana twongere tuyikorere mu mbaraga z'ububasha bwayo nanone n'abatarakira Yesu umwami n'umukiza kandi abo ngaho akaba ari abavandimwe bacu nabo tubabwiriza ubutumwa bwiza uyu munsi nahisemo kuganira ijambo ry'Imana nise Gehinomu umwandu w'abanyabyaha Gehinomu umwandu w'abanyabyaha cyangwa reka tuvuge Gehinomu turaza kwiganiraho Gehinomu umwandu w'abanyabyaha ikasome amagambo y'Imana mu byahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa gatatu hanyuma dukomeze kuganira ubushize twaganiriye ijuru uyu munsi ndashaka ko tuganira Gehinomu umwandu w'abanyabyaha Gehinomu umwandu w'abanyabyaha Bibiliya iravuga ngo mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu ngo afite n'umunyururu munini mu ntoki ze afata cya kiyoka ariwe Satani aricyo yanzoka ya kera ngo ariyo mwanzi na Satani akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000 akijugunya ikuzimu arahakinga ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugezaho iyo myaka 1000 izashirira icyakora nishira gikwiriye kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gito reka nihute mwebwe ni mubishobora muzasome iki gice cyose somo murongo wa 14 ngo urupfu ni kuzimu bijugunywa muri ya nyanja ya kumuriro iyo nyanja ya kumuriro niyo rupfu rwa kabiri kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja ya kumuriro amen amen imani guha umugisha uyu munsi turashaka kuganira ijambo Gehinomu umwandu w'abanyabyaha nahisemo gukoresha ijambo Gehinomu mu buryo bwihariye kugira ngo dusobanukirwe Gehinomu itandukaniye he n'ikuzimu itandukaniye he n'urupfu n'ibindi binyuranye Gehinomu wenda ntangira gusobanura Gehinomu icyo ari cyo bundi mu buzima busanzwe ijambo Gehinomu cyangwa Gehena muri Isiraheli hari ahantu usohotse i Yerusalemu bajugunyaga ibishingwe byose uvanga ibishingwe babikuraga mu mujyi bakabijugunya nk'uko abari i Kigali dushobora kuvuga tuti wenda sinzi niba nuba ariho bakijugunya ibishingwe aho hari Nyanza ya Kicukiro bagafata ibishingwe akajya kubijugunyayo byose iby'umujyi wose aho hantu hitwaga Gehinomu nanone kandi Gehinomu mu gihe cya kera hari ahantu bajugunyaga imirambo yose y'abantu bapfuye dufate ku rugamba bakaza bakabajugunya ahantu hamwe bitewe barangiza eida bakashyiraho ubutaka cyangwa bagatwika kugira ngo aho ngaho ariho bajugunyaga imirambo niryo jambo Bibiliya kwisemo gukoresha isobanura reka mvuge ngo inyanja ya kumuriro n'amazuku ni ukuvuga ngo hazaba ari Gehinomu hazaba ari pubere aho bazajugunya abanyabyaha abatarigeze kwizera Kristo no kujugunya umwanzi aho ngaho nyine ariho hiswe Gehinomu Gehinomu ni ijambo rifite impuzanyito nyinshi muri Bibiliya ndakoresha ebyiri ya mbere nuko Bibiliya twasomye ku murongo wa 14 bahita
inyanja yakumuriro namazuku inyanja yakumuriro namazuku abarokore yakunze kuvuga ngo bazajugunywa abanyabyo bazajugunywa mu nyanja yakumuriro namazuku yee none munanone ni rwo rupfu rwa kabiri no kuvuga hari urupfu rw'umubiri hari urupfu rwa mbere umubiri upfa kubera ko tubaho rimwe hanyuma tugategereza urubanza kuko umuntu apfa rimwe niko bibiri tubwira ngo hanyuma ibisigaye agategereza urubanza urubanza niruza ubwo umwami Kristo nako Imana Data yicaranye nabera azacira bera bose imanza zabo uzagaragara nk'utari muri cya gitabo cy'ubugingo akaba yarabaye inkozi ziki inkozi y'ikibi uwo ngo ni uzajugunywa muri Gehinomu uwo ni uzajugunywa mu rupfu rwa kabiri ari rwo rupfu rw'iteka now hano muri iyi minsi cyangwa muri ibi bihe isi turimo niba hari ikintu kigoye kuvuga muri iyi minsi kandi bigoye no kubyumva mu matorero ya Gikristo ni ijambo Gehinomu cyangwa numuriro nuko abantu bazajugunywa mu muriro ibyo bintu cyangwa n'urubanza kubera iki abateolojiye benshi batangiye kuvanga batangira ku no gukina n'ubwonko bw'abantu bagerageza kuba abafilozofi ndetse n'amarangamutima batangira kubasobanurira mu buryo bw'ikinyoma imana yabo bakavuga ngo biragoye guhuza imana ikunda imana ica imanza zitabera imana y'imbabazi nyinshi imana yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka noneho kubihuza n'igihe hazabaho imperuka imana ikarimburira amamiliyari n'amamiliyari y'abantu muri Gehinomu mu nyanja yakumuriro n'amazuku ntibabashe kubihuza akabwo batariko se imana y'imbabazi ibasha kujugunya abantu muri Gehinomu ndetse bakabyigisha benshi bakabiganiriza benshi umutima wabo ari nko kuvuga ngo imana yabo imana yacu ese niyo ya mana twavuze y'imbabazi nibigira imbabazi igitondo kimwe izabyuka ivuge ngo mbagira imbabazi mwese hari umuntu wigeze kwandika akantu kuri social media aravuga ngo ibaze ngo imana ngo ku munsi w'imperuka ngo ihagaze mu kirere hejuru yarangiza igahita ivuga ngo nari ikiniraga ntabwo nta muriro wabagaho kwari kugira ngo ndebe ukuntu mwifata ariko ubundi ndi imana y'imbabazi nari ikiniraga well ngiye kubabwiza ukuri jyewe iyo siyo mana nizeye muzi impamvu bibiri ivuga ngo yashize hejuru ijambo ryayo kurusha izina ryayo niyo yakwitwa imana y'inyembabazi ndagira ngo mvugire ijambo ni imana y'inyembabazi uko niko kuri ariko imana y'imbabazi tuzi muri bibiliya ni nayo mana mucamanza ni nayo mana izaca urubanza ku munsi wa nyuma kuko yabyivugiye mu byanditswe byayo byera mu kanwa k'abahanuzi Kristo ubwe arabihamya reka mbabwize ukuri nta muntu n'umwe udahamya yuko ikuzimu habaho kambivuge nti ari ijuru ubwaryo rirabihamya mu kanwa ka Kristo no mu ijambo ryayo ari mu byahishuwe n'ahandi hanyuranye dushobora kuza gusoma nanone ari na Satani n'abadayimoni be barabihamya ese muribuka wa munsi ubwo Kristo yaraje ariho arasengera wa muntu wari utewe n'abadayimoni ngo yamenaga n'iminyururu ndetse agakubita abantu wari uri mu marimbi muribuka ukuntu abadayimoni ubwabo bamuvuyemo bavuga bati mbese iki nicyo gihe cyo kuduciraho iteka mu yandi magambo n'abadayimoni barabizi n'abadayimoni bazi neza yuko hazabaho igihe cy'urubanza rw'iteka mu yandi magambo abadayimoni barabizi barabibwiwe n'Imana Imana ubwayo irabivuga irabihamya yaduhaye n'ijambo ryayo rero sentimentalisme izanwa n'abateolojiye bo mu minsi ya nyuma bibiri ivuga ngo bazajya bigisha ibihwanye n'irari ry'abantu ntabwo ari byo bikwiriye kudukura mu kuri kw'ijambo ry'Imana amen Bibiliya ndetse hariho benshi bagiye bandika natangaye ndiho ndakora ubushakashatsi umuntu umwe wanditse igitabo ngo cyitwa A Raising Hell
Erasing Hell cyangwa gukuraho ikuzimu cyabaye igitabo cya gatatu cyasomwe cyane muri New York Times, selon New York Times cyabaye igitabo cya gatatu cyasomwe cyane kandi uwo ntabwo ari umuntu uciriritse n'umukozi w'Imana n'umuvugabutumwa kandi n'umuteologe wize teologi mu yandi magambo ariho arerekana yuko ikuzimu ntihabaho hari abakozi b'Imana hari abitirirwa izina ry'Imana muri iyi minsi bariho barigishwa ibyo nibo bantu benshi bariho baravuga ibyo ngibyo uyu ni umwanya wo kugira ngo tugaruke ku ijambo ry'Imana ndifuza ubuturo turaganira ngo mvuge ibintu bigera muri bitanu byonyine aharaho nitugera amahirwe tuzongera tuganire ikuzimu kuko kwiga ikuzimu ni byinshi bibiri bivugaho ariko reka mvugemo bike uko ari bitanu cyambere bibiri iratubwira ngo abavuga bose ko ari abana b'Imana siko bose bazajya mu ijuru cyambere abavuga bose barangurura ko ari abana b'Imana siko bose bazajya mu ijuru mureke dusome gato muri Matayo igice cya karindwi murongo wa 21 mufashe tuhaje duse nk'abahumva bibiri iravuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya nimwumve imbere mwankozi z'ibibimwe amen mufashe duse nk'abareba hano ibintu bibiri bibiri iravuga ngo ku murongo wa 22 baravuga ngo ntitwahanuraga prophesying mu izina ryawe twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya nimumve imbere mwankozi z'ibibimwe now nimufashe duse nk'ababijyamo muribuka babana ngo b'umugabo witwa Gasekewa mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa bihandagaje baransetsa cyane iyo basomye buri gihe mpita nturika nkaseka kuko ubwonko bwanjye bukora muri image bifasha kureba ukuntu bari bameze ngo barahaguruka batangiye kwirukana abadayimoni ngo mu izina rya Yesu Kristo umwe Pawulo avuga abadayimoni ngo barababwiye ngo Pawulo turamuzi na Yesu muramuzi mwe muri bande ngo bari bapiga barabakubise no kumuzuko w'abapfuye menya bazaba babyimbiwe mu yandi magambo bariya bavugaga Kristo batamuzi niyo mpamvu abadayimoni batigeze babemera yego niba barakubiswe n'abadayimoni kubera ko bavugaga Kristo batamuzi now tureba abangaba aba barirukana abadayimoni mu izina rya Kristo kandi babavuyemo abadayimoni ariko nti bibiliya iravuze ngo nabazabajugunya ikindi kwirukana abadayimoni tubyibukiranye ibi bijyanye no kwirukana abadayimoni exorcism yaje rwose mu isezerano rishya ni impano nshyashya itorero ry'isezerano rishya ryahawe kera barahanuraga kera ibitangaza byarabaga ariko kwirukana abadayimoni buriya butware bwo kwirukana abadayimoni n'ubutware bahawe na Kristo Kristo ubwe yahaye abantu bamwize nk'umwami n'umukiza kandi bakakira umwuka wera abo ngabo nibo yahawe ubwo bubasha bwo kwirukana abadayimoni in other words aba bantu si abantu boroheje abantu n'abakozi b'Imana bakomeye aba ngaba muri iyi minsi bari muri iyi minsi bakwitwa ba bishop bakitwa ba apotre bakwitwa aba archbishop bakwitwa aba evangelist aba international evangelist bajya kubyapa bitandukanye abantu birukana abadayimoni mu izina rya Kristo bagakora ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo hanyuma nanone bagahanura mu izina rya Yesu nta naho bibiri tubwiye ngo barabahanuzi b'ibinyoma in other words bumvaga icyo Imana ivuga koko bakumva ijwi ry'Imana abo bantu n'abantu babatijwe mu mwuka
n'abantu bizeye Kristo n'abantu bamwemeye nk'umwami n'umukiza. Aba bantu si abanyabyaha, abantu ntago bavuye hirya, aba bantu ni abantu b'Imana. Aba bantu ni abantu bizeye Kristo. Ariko ukareba igihari, Bibiliya hejuru urebye ubona ibijyanye n'irembo rifunganye n'irembo ryagutse. Irifunganye ngo niryo abantu ntibahitamo kurijyamo, ahubwo bajya mu ryagutse. Hariho abantu mu izina ryo kwamamara, mu izina ryo kunezeza imibiri yabo, bahitamo no kugendera mu nzira z'icyaha kandi barahanuraga mu izina rya Kristo, bakoreshwa ibitangaza. Abavuga Imana bose siko bazajya mu gihugu cyo mu ijuru. Ibi bintu turiho turaganira, icyampa bikaduta gutinya Imana. Mu myuka irindwi y'Imana, Bibiliya ivuga muri Yesaya 12:2, dukunda kuvuga umwuka w'ubwenge, umwuka wo guhishurirwa, imyuka itandukanye. Ariko hari n'undi mwuka Bibiliya ivuga mu myuka irindwi y'umwuka w'Imana, ari wo mwuka wo gutinya Imana. Muri iyi minsi twabuze gutinya Imana. Mwumve, remarque ko n'abera bamwe bakora ibyaha bagendera mu nzira zo gukiranirwa, abo nabo ntabwo bazajya mu gihugu cyo mu ijuru. Abo nabo Imana izababwira ngo mumve mu maso. Bibiliya iravuga ngo nzabeburira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwankozi z'ibi bimwe. Now imagine, nagumye kubitekerezaho, tekereza imvune twageze mu murimo w'Imana. Tekereza ahantu hose wagiye kubwiriza ubutumwa mu byaro, waraye ku isima cyangwa ku musambi. Tekereza wishwe n'imbeho, wishwe n'inzara kubw'ubutumwa bwiza, wanze gutukisha izina ry'Imana, wemera kutamanipura abantu. Ariko kubera bya byaha by'inyongobeza bugingo twagendeyemo, igitondo kimwe Imana ikakubwira ngo ntiwigeze kuyimenya. N'imvune zose wagize, wakabaye wenda waragiye kwinezeza no kunezeza umubiri wawe no gukora ibishoboka byose nk'uko abanyabyaha bikora, wagiye he no mukavuga ngo nahameritaga. Ariko Bibiliya iravuga ngo aba nabo, nimwumve, aba nabo, aba ngabo ubwabo, aba nabo nabo bazajya mu gihugu nako mu nyanja yakumuriro, bazajya Gehinomu, nabo ubwabo bazajya Gehinomu. Amen. Icya kabiri nifuza kuganiraho ni iki? Niba Imana itarababariye abamarayika ndetse na Satani ubwe, niba Imana itarababariye ab'igihe cya Nowa, niba Imana itarababariye ab'igihe cya Sodoma, abo mu bigihe cya Sodoma na Gomora, natwe reka mbabwize ukuri, tugomba kwizera, tugomba kugira ibyiringiro. Niba turi abakristo, tugomba kwizera yuko natwe ku munsi w'amateka itazatubabarira. Kubera iki? Kubera ko twahawe ibihe binini bihagije byo kwihana, byo kugendera mu nzira zo gukiranuka no kwiyeza. Ahubwo icyo twabikoresheje nicyo cyari ikibazo gikomeye. Kadusome muri Petero 2:4, Bibiliya iravuga ngo kuko ubwo Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ngo ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka, kandi ubwo itababariye isi ya kera, ahubwo ikarokorana Nowa, umubwiriza wo gukiranuka, n'abandi barindwi gusa, ubwo yatezaga isi n'abatubaha Imana umwuzure, kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodoma n'i Gomora, iyitwitse ikayigira ivu, ikayishyiraho kuba akabarore k'abazagenda batubaha Imana, ikarokora Loti umukiranutsi wagiriraga agahinda kenshi ingeso z'isoni nke z'abanyabyaha, kuko umukiranutsi ubwe yabaga muri bo yibabarizaga umutima w'ukiranuka iminsi yose imirimo yabo y'ubugome yarebaga kumva. Ngo umwami Imana izi gukiza abayubaha ibibagerageza, ibibagerageza
no kurinda abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahanwe. Ariko cyane cyane abagenda bakurikiza kamere bamazwe no kurarikira ibyonona bagasuzugura gutegekwa. Amen. Bibiliya itweretse abandi benshi Imana ni Imana ica imanza zitabera. Yego, nibyo. Ni Imana ica imanza zitabera mu buryo kubw'icyaha cy'abantu. Aho kugira ngo ibababarire ngo ivuge ngo ndababariye ubunyine, yemeye gutanga umwana wayo kugira ngo ahinduke impongano, yishyure icyaha twakoze. Twe tutigeze, ntabwo Kristo ntiyari yarakoze icyo cyaha, ariko yishyuye icyaha twebwe twakoze. Kristo yishyuye icyaha twe twakoze, twebwe twagendeyemo, yishyura icyo cyaha. Noneho kubera ko ari Imana ica imanza zitabera, kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko ari Imana idaca imanza zitabera, ntabwo ari Imana. Kuko iyo ibica imanza zibera, dore uko yari buzabigenza. Yari buzababarire ibica imanza zibera. Yavuga ngo mwebwe kubera ko mbakunda, abamarayika nkaba ntabakunda, mwebwe nzababarira. Ariko kuko yaciriye urubanza Satani, kuko yaciriye urubanza abamarayika, kuko yarimbuye ab'i Sodoma na Gomora, abo mu gihe cya Loti n'abo mu gihe cya Nowa, abo bose kuko yabaciriyeho urubanza, ndagira ngo mbabwize ukuri, natwe niko bizagenda mu minsi ya nyuma cyangwa ku munsi w'urubanza. Wikwibwira ngo miliyari z'abantu ntabwo Imana yabarimbura, ntabwo Imana ireba majorite, ntabwo Imana ireba majorite. None se ni mu bitekerezo mu gihe cya Nowa, mbese ntiyarokoye Nowa n'umuryango we gusa, abandi bose bakarumbuka bagashiraho? Nanjye ndababwira ngo tudahindukiriye umutima wacu ngo wongere urebe Imana, twihane tubabarirwe ibyaha, natwe mu minsi ya nako ku munsi w'amateka, ku munsi w'urubanza, natwe tuzarimbuka. Ndagira ngo umwuka wawe wakire abo ngabo, kuko abazajya igehenomu icya kane ari abanyabyaha. Nanone kandi Bibiliya yatweretse Satani Antikristo n'umuhanyuzi w'ibinyoma, abo nabo ko bazajya aho nyine abanyabyaha bose bajya. Sekinyoma, sebyaha ariwe Satani, na Antikristo n'umuhanyuzi w'ibinyoma, Bibiliya imbwira ngo nabo bazaboha. Dore uko bizagenda, Bibiliya itweretse etape ya mbere. Icya mbere ngo bazafatwa baboherwa ikuzimu, ariyo Hades. Hari ibintu bibiri nshaka mwumva. Hari kuzimu Hades, hari n'ikuzimu Gehinomu. Ikuzimu Hades cyangwa Sheol. Hades ni mu Kigiriki, Sheol ni mu Giheburayo. Aho ngaho niho n'ubundi abapfuye bose bajya Hades. Aho abapfuye bose bajya. Mu yandi magambo ni naho Kristo yagiye ubwo yapfaga. Ariko Kristo ntabwo yagiye Hades gusa, yagiye na Gehinomu. Kuko sinabonye umwanya wo kugira ngo tuganire iryo jambo. Ubwo yapfaga ku musaraba, kubw'ibyaha byose byari bimuriho n'urubanza rw'abantu, yagiye mu cyimbo cyacu agera Gehinomu, aragenda bya hahandi mu nyanja ya kumuriro n'amazuku, arapfa, apfa muri urwo rupfu rwa kabiri, arangije kugira ngo uzamwizera kuko yazutse nawe azazukane nawe abane nawe ahabwe ubugingo bw'iteka. Imana ishimwe. Na icyo nashaka kuvuga ni iki ngiki: bazafungwa ikuzimu, nibamara gufungirwa ikuzimu kumara imyaka 1000, ngo marayika ngo arangije ngo ashire ibimenyetso bihafunga kugira ngo atahave. Nyuma y'imyaka 1000 abarekure kuri rebelio ya nyuma. Muri iyo myaka 1000 mu gihe bazaba bafungiwe ikuzimu n'abanyabyaha bandi, reka nibwire ngo bariho baratotezwa, Satani ariho araseka ba bandi babwirizaga ubutumwa ariko bakajya no mu makosa atandukanye, ndiho ndabyibaza ukuntu bizaba bimeze mu gahinda kenshi. Muri nyuma y'imyaka 1000 bafunze, muri icyo gihe abakiranutsi bo iyo myaka 1000 bazaba bariho barahimbaza, bari muri pati baryohewe, bari mu ijuru,
bariho baranezerwa bari muri paradizo bari mu kuririmba bari mu muguhana ubuhamya na ba Petero na ba Paulo bakajya bakubabaza bati Flori mbese wabigenje gute gucika cyagiye cy'ubugoryi cyo mu myaka y'ibihumbi bibiri na makumyabiri ndangiza mbabwira ukuntu byagenze ukuntu byari bigoye nanjye mite mbabaza ahubwo gihe mbona bitari bigoye mwego ukuntu mwatotezwaga mwego ukuntu mwicwaga imibiri yanyu igapfa mutubwira ukuntu byagenze ese Yohana wahishuriwe Kristo mu kirwa ipati mu byari bigenze gute wari wiyirije turiho turaganira duhanya ubuhamya turyohewe iyo myaka igihumbi muri iyo myaka igihumbi abandi bazaba bari mu wabaro hanyuma ngo habeho gukinguka kw'ikuzimu ikuzimu nihakinguka abo ngabo bose basohoke Satani ngo ndetse n'abambari be bose bahagurukire gushaka kurwanya Satani bahagurukire kurwanya nako Imana mumbabarire bahagurukire kurwanya Imana nibwo Imana none izahagurukana n'abamarayika bose niko kubanesha burundu ndetse bizatujyana ku rubanza rwa nyuma amen nanjye ndagira ngo mbabwire ikintu kiryoshye kinejeje ubuzima bwanjye nsozo nuko haleluya Ntabwo wowe Imana yakugeneye kuba muri Gehinomu. Ntabwo Imana yakugeneye kuba mu muriro uzatwika ubugingo n'umubiri ukajya uhora ugukongora iteka. Nta mwana w'umuntu waremewe ibyo. Nta mwana w'umuntu waremewe gukongoka. There is no human being. Byose ni amahitamo yawe. Nta mwana ikuzimu iyo birebije nk'uko twasomye dutangira mu byahishuwe 20 ikuzimu hari haragenewe Satani umuhanuzi w'ibinyoma na Antikristo kuzajyayo ni ubushake bwawe iyo aba wahitagamo uyu munsi kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ikindi cya kabiri wowe nawe uri mu nzira mbi iyaba uyu munsi wahindukira ukavuga ngo Kristo we ndaguhindukiriye mwami ubuzima sigaje bwo kwisimisi sigaje siyo kuvangirwa no kugendera mu rupfu ni siyo kugendera mu nzira zipfuye ahubwo niyo gukiranuka no kugendera mu nzira zo gukiranuka kindi cyanyuma ngiye kubabwira ndangiza numva bitanezeza numva kabara agahinda kababaje ngiye mu gihugu cyo mwijuru abavandimwe banje ababyeyi banje inshuti zanje zikagikozimu niyo mpamvu icyari igihe cyo kubwiriza ubutumwa bwiza icyari igihe cyo guhamenya ubutumwa bwiza iki ni igihe cyo kuvuga Kristo wabambwe ukamubwira umuntu akamwemera cyangwa akamuhakana iki ni igihe cyo wiyiririza abavandimwe bawe bari mu nzira zipfuye bari mu nzira ziteye isoni abushoboye wagezeho ukabahamiriza ukabaganiriza igira inshuti y'abanyabyaha ubabwiriza ubutumwa bwiza giri utumira mu rusengero giri utumira n'iri jambo ry'Imana rimugereho kugira ngo Yesu naza ntituzakorwe n'isoni ntawe ntuzicare ngo uvuge ngo mbese bagiye kuzimu nyamutunzi ngo wari waratunze yarahawe ubushobozi bwinshi tubona muri Matayo ndumva 16 ngo yabayeho ubuzima bwiza luxueux mubitekereze ari mu mudugudu mwiza atuye ahantu heza agendera mu nzi imodoka ihenze yarangiza igitondo kimwe kubera inzira yagendeye makiri mwisi akajya kuzimu hanyuma Bibiliya ikerekana Lazaro w'umukene ngo we ngo wanakomerekaga akabura n'ukuntu yivuza Bibiliya ivuga ngo imbwa zarazaga zikarigata amashyira ava mu bisebebye mu birebe imbwa zirigata amashyira ava mu bisebebye niwo kuvuga ngo imbwa zabonaga ari mugenzi wazo kubera iki bararanaga ku muhanda bararanaga muri kanivu Bibiliya imbwira amakuru ngo arangije we kuko yarinze ubugingo bwe ajya mu gihugu cyo mu ijuru ajya mu gituza cya Aburahamu ariko ngo unyamutunzi arangije wagikozimu mbega umubabaro ngo arangije ngo avuze induru ngo aratakamba avuze induru aravuga ngo Aburahamu we tabara ubu nyikubwira ndakwinginze kubwa imbabazi za ohereza Lazaro afate umushonge afate akagutereta afate akantu gato k'amazi akajugunye ku munwa wanjye kuko inyota iranyishe ndashya ndahwereye
undi aravuga ngo no hagati yacu namwe hari inzira nini hari umworera munini udashobora gutuma mpagera ati basireka ngusaba icyifuzo cyanyuma uwo mwanya nyamutunze yahise amuvuga butumwa umukozi w'Imana international yahise ahinduka bonke aravuga ngo hereza ndakwinginze yasaba yagira ibitekerezo missionnaire ohereza ndakwinginze Lazaro ajye mu mudugudu w'iwacu ababwiriza ubutumwa bwiza I think uko niko ntekereza iyo ijuru rimubwira ngo afate ku mafaranga yawe yose ari kuri konte ayakoresha ibiterane byivuga butumwa noneho abantu biwanyu bose bakizwe nyamutunze ari uvuga ati nibyo ati kuko aho ndi ni habi bene wacu batazazamo uwo mwanya niko yahise avuga ati tabara iyo imubwira ati afate nibindi byose n'amasambu yawagurisha yari bubyemere ariko byari byarangiye aravuga ati yewe nabavuga butumwa n'abahanuzi baho niba batabumvira na Lazaro nazuka ntibazamwumvira now I'm telling you ntabwo ari ijwi ryanyuma ariko bwiye yuko ikuzimu hariho ntabwo ari ijwi ryanyu hari abandi bahanuzi babikubwiye ndagira ngo nkubwire uyu mwanya hagurutse umutima wawe wakire Yesu umwami n'umukiza reka ubugingo bwawe ubwakire akira Yesu umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe utangire utunganye inzira zawe uve mu byangwa n'amaso y'Uwiteka kuko Yesu azavu Imana ibahe umugisha munyemerere uyu mwanya dusangire dusengane jyewe nawe niba wifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza subiramo aya magambo uti mwami Yesu ndagushimiye yuko wamfiriye ku musaraba kugira ngo ibyaha byanjye bibabarirwe uyu munsi ngusabye imbabazi zose ngusabye imbabazi ngo weze ubugingo bwanjye reka ngutize amagambo shuti uyu mwanya usaba imbabazi ivuga uti mwami Yesu mbabarira ibyaha byanjye byezwe mu maraso yawe uyu munsi umutima wanjye urakwizeye akanwa kanjye karatura yuko wazutse mu bapfuye unyandike mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo wa munsi uzanjyane mu gihugu cyawe cyo mu ijuru umpa imbaraga zo kuva mu byaha umpa imbaraga zo gusenga umpa imbaraga zo kuganira ijambo ryawe umpa imbaraga zo kuva mu bindangaza umpa umucyo umpa umutima ukangutse kugira ngo nzabane nawe iteka akaramata mu gihugu cyo mu ijuru ndagushimiye ko bikoze mu izina rya Yesu Kristo amen amen Imana ibahe umugisha ubutiro turavugana niryo bibiri ravanga umutima urizera akanwa kakatura yuko wazutse mu bapfuye ukabura kijijwe mu izina ryawe ryanditse mu gitabo cy'ubugingo uyu mwanya icyamu gatangira urugendo noneho rwo kugendera mu nzira zo gukiranuka nabari baracitse intege bakongera gufata bya bihe byo gusenga Imana ibahe umugisha icyama aya magambo akaba yagukomeje kugira ngo bene wanyu abari iruhande rwawe ubabwirize ubutumwa butuma bagira ubusabane n'Imana ndetse n'abantu God bless you